wa Afurika muri rusange. Iyi nkuru ariko turaje tuyigarukaho, ahubwo tubanze dukubitire Nyamagabe, aho ikigo cy'igihugu gishinzwe ko rwaryitabiriye, aho yarushishikarije kubyaza umusaruro ibyo rukunda, rukigirira icyizere mu guhangana n'imbogamizi bahuriramo nazo. Ikindi yagarutseho ni uko rugomba gukunda ibihugu byabo n'umugabane wa Afurika muri rusange. Reka ibindi tubibaze Gracia Hakuzimana. Urubyiruko rwitabiriye Youth Connect Africa Summit ku munsi wa kabiri rwaganirizwaga ku buryo rwabyaza inyungu ibyo rukunda gukora. Uru rubyiruko rwagaragaje ibyishimo bidasanzwe ubwo rwamenyeshwaga ko rugiye kuganirizwa n'umunya Cote d'Ivoire Didier Drogba, wamenyekanye cyane mu mupira w'amaguru ku migabane hafi ya yose y'isi. Uyu mugabo uvuga ko yari azi ko azaba umuganga, ariko yahura na nyirarume wakinaga umupira w'amaguru mu Bufaransa, inzozi ze zigahinduka ubwo yari afite imyaka 6 gusa, ari nabwo bajyanye mu Bufaransa anatangira ishuri. Yahise akunda umupira w'amaguru, yemeza ko utari ukunzwe ku babyeyi nk'uko bimeze uko. It's not like now. Ntabwo ari nko muri iki gihe. Kuri ubu ugombaga gusinya. Yafashe urupapuro araruca, arambwira ati: "Nubona umwuga nyawo uzakora, uzazane ngusinyire." Ndavuga nti: "Nta kundi." Nandikaho ikindi, ndavuga ngo nshaka kuzajya nkora imigati. I want to be a baker. Muri uru rugendo rwo kubaka ubunyamwuga bwe, Didier Drogba ngo yahuriyemo n'imbogamizi nyinshi, zirimo yemwe no gukora amahitamo ku makipe yagombaga gukinira. I didn't want to go to Chelsea at first. Yeah, because my dream for me was to play for Marseille. Sinigeze nifuza kujya muri Chelsea mbere na mbere. Inzozi zanjye kwari ugukinira Marseille, kuko nari umukunzi wayo cyane. Ikindi, mvugishije ukuri, ibintu byanjeho byose byihuta. Mu myaka 2 mbere y'uko mbona aya mahirwe, nari umusimbura mu ikipe yo mu cyiciro cya kabiri mu Bufaransa, none ikipe ikomeye ku isi irashaka ko nyikinira. Yari indi mbogamizi kandi nini ngomba guhangana nayo, aho nagize impungenge. Ariko kubera ko nize uburyo bwo guhangana n'imbogamizi, guhangana n'ibyanca intege, niyemeje guhangana n'iyo mbogamizi kuko nari niyizeye. I took the challenge because I believe in it. Kugira ishyaka ry'umugabane wa Afurika, nubwo ngo hari amahirwe byamuvukije ku bashakaga kwamamaza bimunyujijweho, kuko atakiniraga ikipe y'igihugu y'i Burayi, ngo abona hari umusaruro byatanze muri iki gihe. I said to them, "You don't know. Now I'm going to show you. I'm going to show you that Narababwiye nti: "Hari icyo mutazi. Ubu rero ngiye kubereka, ngiye kubereka ko aho nkomoka simfite gusa igihugu kindi inyuma, ahubwo mfite umugabane wose nshyigikiye, kandi aha ni ahantu mwakabaye mushora imari yanyu." Ubwo hari mu 2004, 2005. Nti: "Aha niho mwakagombye kuba mukorera ishoramari." Noneho umwaka ushize, ubwo nabonaga ikigo cya Nike kiri muri Nigeria mu bikorwa byo kwamamaza, bagurisha amamiliyoni y'amashati, naricaye ndareba, ndavuga nti: "Sibyo nababwiraga? Narabibabwiye." I told you, no? I told you. Didier Drogba agira inama urubyiruko rwa Afurika yo kumva ko kuguma ku mugabane wabo atari ikibazo, ko ari rwo ahubwo rugomba kuwuteza imbere, rufatiye urugero ku baruboneye izuba ndetse no ku bihugu nk'u Rwanda. I want you guys not only to go abroad, Ndagira ngo mbabwire ko mudakwiriye kujya mu mahanga kwiga ngo mugire ubumenyi buhambaye, mubone kugaruka gushora imari mu bihugu byanyu, ku mugabane wanyu. Ndagira ngo mbabwire rwose ko ibyo mushobora kubikorera ku mugabane wanyu. Sindi uwa mbere, kandi ndizera ko ntagiye no kuba uwa nyuma ubibabwiye. Gusa niba nshobora kubereka inzira mwanyura nk'uko ababanjirije babigenje, nk'uko Amadou yabikoze, nk'uko Serge Beka yabigenje, si abakinnyi gusa babikoze, ahubwo reka mbivuge nk'uko Nyakubahwa Paul Kagame yabikoze, kuko nimurebe igihugu cyanyu. Nari hano mu 2009. Igihugu cyanyu cyanyuze mu bintu byinshi mu gihe cyahise, ariko se ni gute mwagize imbaraga zo kongera kucyubaka? Ibi biratangaje. Ni gute mwabashije kwiyubaka? Mwabonye gute imbaraga zo kongera kwicara hamwe? Ibi nta handi byabaye uretse muri Afurika. Muri urugero mu bunararibonye buke bwanjye, ubwo mu gihugu cyanjye cya Cote d'Ivoire habaga ubushyamirane hagati y'abaturage, nabakoresheje nk'urugero. Muri uru rugero civil war, I used you as an example. Ku myaka 19 nibwo Didier Drogba yatangiye gukina nk'umukinnyi wabigize umwuga, ariko akemeza ko uku gukina atakoreshaga amaguru gusa, ahubwo ngo yakoreshaga n'ubwonko cyane. Naho gukina ku migabane inyuranye yo ku isi, ngo hari icyo byamufashije kwiga no kwigisha abandi bakinaga hamwe. Urakoze cyane, Gracier Hakorimana. N'ubundi tugume muri uyu mujyi wa siporo. Savera, tubabwire ko uretse Drogba.